Ubwo wavuze, urabona hari écouteurs nambaye mu by'ukuri? Ese umpindutse ute? Ngo twari turi kugendana uri muzima, utangiye guhinduka. Ariko se bro, mu by'ukuri nk'umuntu w'umuji wanjye cyangwa w'umugabo, sibyo, tujye tuvugisha ukuri. Uri kurinda umbwira ngo umva man, ntituje turi kuganira mbere y'igihe cyose ko utigeze umbwira ngo umva man? Reka, buriya hari igihe nawe ufite ibintu by'ibi, narakubwira watangira uvuga. Muri ako kantu ucishijemo ntabwo ari keza. Ngaho nta kibazo, mbwira da. Ni ugushaka umukozi uzajya ugutwaza umutaka. Reka, nuko ibihe byagenze. Umva se, njyewe man, hari akantu nshaka kugusaba man. Mfite landlord hari amereye nabi buri munsi, buri munsi nazana umushyitsi ngo sohoka, nazana iki ngo sohoka, nashaka ko nanacuranga na radiyo da. Waretse se nkakurangira inzu, ko hari ahantu hafite inzu? Ah, wawe, ako kantu ahubwo. Erega wowe n'ubundi uba wigiraho ibintu. Ariko n'ubundi ndarenze bro. None se urabona turi ku rwego rumwe? Njyewe Ntabwo ureba drip mba mpagaze. Ahubwo reka Bro. mbanze nkubaze bro, njyewe ndi umuntu usubiza ibibazo byawe byose uba ufite, none ukaka njyewe nkurenzeho man. Noneho nyuma yo kubisubiza bikagenda ute? Eh? Nyuma yo kubisubiza bikagenda ute? Bigenda neza, hanyuma ukagura akantu nyine. None se nyine, none se uba ari umuntu uvuga n'umuntu utanga amafaranga, ni we muntu uba urenze mu by'ukuri? Reka, mba nakoze akazi gakomeye k'ubukomisiyoneri. Akazi k'umuntu uraje usimbure na ba Rocky karabaye. Okay, The Brown, ndahangaha nguteze amatwi kugira ngo ndangire iyo nzu tu, ipfe kuba itarimo bya bintu by'ibibazo, urumva? Rero kabanza mfite inzu ebyiri, ariko inzu nziza buriya yakunyura n'ihera. Gusa bro, wabaye tayari ukambwira ibyo umbwira, ukareka gutekereza. Nimba ari komisiyoneri ariko kazi kawe, shyira ku murongo ibintu umbwire. Mwiriwe. Urakirirwa mubashisha. None se bro, uyu niwe boss waza umbwira wakira abakiriya neza mu kinyabupfura se? Abandi bazajya, ndabona ari kureba nabi, ariko ashobora kuba yasomye ku gatama pe. Ako se boss, uzi ko twebwe ikituzanye hano ari ukuguhereza amafaranga tukaba mu nzu gutyo gusa? Amafaranga? Nta kindi, kabisa. Amafaranga? Cyane rwose. Waruzanye amezi angahe? Amezi 2 se bishyura inzu? Ntabwo ngenda ndamenya igiciro cy'inzu, ariko wowe mbwira igiciro cy'inzu. Nakubwiye amafaranga ye. Landlord. Nakubwiye ko inzu ya mbere 300,000, iya kabiri 200, iya gatatu 50. Ako landlord, ibyo 300,000 tuzajya tubikwishyura ku mwaka cyangwa Ku ku mwaka? kwezi. Ukwezi kumwe? Ukwezi kumwe nyine. Inzu y'ibihumbi Si magana ibiki abanyarwanda bi, cyangwa ibyo bintu ari ahantu byigeze bibawe kubizi? Inzu y'300,000, ese iyo nzu irimo piscine mo imbere? Irimo piscine. Izajya Ariko ya yindi ya danger. Cyangwa irimo na jardin byose? Byose birimo. Uzaza ukiniramo n'umupira, ukiniramo karate. Azi ko landlord koko ashobora kuba yanasinze. None Landlord, wanyweye agatama. Twebwe turi sérieux landlord, ntabwo twaje mu mikino. Nasi. Urareba ukabona hari jezi za Arsenal twambaye se? Mbese nasi. Wowe tubwiza ukuri ko ibintu bimeze. Batwereka ngo uko batera amashote n'iki byose. Wagereka gukina comedy hano ko tutari kuri kamera. Ahubwo wasanga muri kuyikina. Landlord. Njye ndi boss mu. Ngo ba sérieux, tubwire nyine, tugende ndashaka inzu ya makeya. Kugira ngo utwereke inzu ya 50 wenda uvuga. Iyo 50. Irimo byose. Ese iyo 50 wowe urayampereza? Natwereke yitwa ngo niyo makeya. Ngende ndashaka inzu ya makeya yo kubamo kandi ikaba idafite amategeko, inteye nkazayibamo nisanzura uko nshaka. Ariko rero reka nkubwire, iyi ya make ni iya 50, irimo toilette na douche, uri kubyumva? Ako ni ibisanzwe. Ndabyumva, urumva? Cya kabiri, kwemera kwinjira hano muri iki gipangu ni ugutaha saa 12 na 15. Saa ngapi? Saa 12:15. Ese mu byo twasezeranye n'ibyo byari birimo? Ubwo niba utabikurikiza, Landlord. usohokere. Mbese hano ni mu kigo cy'amashuri? Ibyo ntabwo bikureba, hano ni mu gipangu cyanjye. Kandi icya kabiri, nta kwinjiza umukobwa, uri kubyumva, mo hano muri iki gipangu, nemenye ko wamwinjije. Landlord. Nta muntu n'umwe wemerewe kugusura muri iki gipangu. Na mama wanjye ntabwo yemerewe kuza kuza? Ntabwo ashaka kugusura. Ngwino ahubwo njya kukwereka, ntaba n'umutipe n'umwe, njya kukwereka iyo. Afite mukuru mbese, na mukuru ntabwo azajya amusura? Komisiyo. Aho yajya kumusura. Ariko sha, nizere ko inzu yanjye wayibonye. Nayibonye landlord. Komisiyoneri we, thank you kabisa. Tuze kuvugana goroba nyine, sibyo? Genda gusa, ntubizi wowe nyine. Umva. Eh? Ikintu wemerewemo hano ni ukuryama cyonyine. Mbaye mbone koga, mbone guhinduka. Kubyumva? Yego. Nizere ko ibindi bintu byose ubyubahirije, kandi inzu yanjye uzayifate neza sha. Nuyifata neza nzakugabanyiriza. Komisiyoneri, uzambe hafi kabisa, kuko hano nshaka utahamara n'icyumweru. Uzakimara. Njye ntabwo aya mategeko ntabwo yumvikana bro, ntabwo yumvikana. Atumvikana. Nta kibazo komisiyoneri, ntariwe bose. Uze kundeba nimugoroba nyine kambe nkora amasuku. Okay, ntarebe mwana. Sawa. Ako se kuri konti yanjye wayashyizeho se? Ako si nkubwiye ngo uze kuza kundeba, turaza kubivuga. None se njyewe ndazana ibintu byanjye hano for free? Okay, ntacyo kabisa. Ariko ababosi b'imbwa baragura wa. Ako se umubosi? Umuntu abimbwa akaganzwa n'inzoga koko? Mu by'ukuri iryo ni itabi. Ntacyo, 500 zanjye. Nta kibazo, nizere ko ariko bizahinduka. Uriya mubosi naguma kurangiye nzanamukomagura birangiye n'inzu nzitsindiye. Mwiriwe. Uragenzwa n'iki hano sha? Ndi kureba inshuti yanjye iba hano. Niko sha burawo. Komera, komera bose, ibisambo kirere mu Urabici sha, twavuganye ko nta mushyitsi uzaza kugusura aha ngaha, bigenze gute? Bosi, uzajya umbuza kuzana abakobwa, umbuze no kuzana abatipe koko? Ibyo twavuganye ariko urabizi. Ako bosi, uzi ko nari nzi ko zari inzoga, nawe ukumbi burya wari uri sérieux. Nta ni sérieux nye. Ako bosi, ni n'ubwa mbere buri yaje hano. Umva bosi, ni ukuri kw'Imana pe, ni ubwa mbere yaje hano mu rugo. Ni ubwa mbere? Ni ubwa mbere. Umva sha burawo, nizere ko imbeba n'ejo. It was at this moment he knew. Théâtre yari ari gukina. Théâtre bakina. Ahubwo se mu bosi wi Ariko bosi, Oya. ikirenze kuba nkwishyura amafaranga Amafaranga bwanjye yanduhishe, nshobora kugukuramo umutima nkawujyana kwa muganga bakazawugurisha. Nibyo, ntabwo bindeba. Ndavuze ngo vira mu gipangu. Bosi, ntugire ngo birarangiye. Nawe ahangaha urumva sha mwanga, sinongera kubabona muri iki gipangu cyanjye. Aruto bari we, genda ujye mu rugo urebe udukoresho twanjye twose twari duhari, tuzabonana mvuye muri gereza.